Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Reka dusome Zaburi 121, tuyiporokaramu ku buzima bwacu cyangwa se tuyature ku buzima bwacu. Zaburi 121 aravuga ati, indirimbo y'amazamuka: "Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Witeka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisiraheli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose. Amena." Reka noneho turisome, turihuze n'umunsi wacu. Uravuga amazina yawe, nurangiza urisome ubu nyine, uyu mwanya tukibyuka, muri uyu munsi, muri iki gitondo, muri aka kanya. Reka mvuge ngewe Mama Ebenezer, indirimbo y'amazamuka: "Nduburira amaso yanjye ku misozi, mbe gutabarwa kwanjye kurava he? Uyu munsi gutabarwa kwanjye kurava ku Witeka, we waremye ijuru n'isi, we wandemeye uyu munsi ngo nkunezererwemo. Uwiteka, ntabwo uri bukundire ko ibirenge byanjye ko biteguza. Wowe undinda uri bundinde kandi ntuhunikira. Dore wowe undinda, ukandinda njye Mama Ebenezer, ntabwo uri buhunikire kandi ntusinzire. Uwiteka we ni wowe murinzi wanjye, uri bundinde uyu munsi. Uwiteka ni wowe gicucu cyanjye iburyo bwanjye. Izuba ntiriri bunyice kuri aya manywa cyangwa se ku manywa, ukwezi ntabwo kuri bunyice nijoro, mu mugoroba w'uyu munsi, mu ijoro ry'uyu munsi. Uwiteka Mana yanjye, igitare cyanjye, urandinda ikibi cyose. Ni wowe uri burinde ubugingo bwanjye, ni wowe uri burinde, ni wowe uri bundinde amajya n'amaza. Ningenda urandinda, ningaruka urandinda, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen, amen. Haleluya. Turagushimiye Mana, tugushimiye umunsi uduhaye, turagushimiye ubuntu bwo kubaho, tugushimiye izaburi, tugushimiye uburinzi bwawe. N'ubundi waturinze nijoro, n'uyu munsi uduhaye urawuturindiramo. Haleluya, wowe uturinda ntaguhunikira. Haleluya, haleluya, turagushimiye. Wahagararanye natwe mu bicuku bya nijoro, uduhaye gukanguka, uduhaye kubyuka amahoro, dushima izina ryawe. Habwa icyubahiro, we Mana irinda, we murinzi wacu. Turagushimiye Mwuka Wera w'Imana, wowe udusubijemo umwuka ngo duhumeke ku buntu, tukaba twongeye kubaho, tukaba twongeye kuvuga bikemera, tukaba twongeye guhagarara bikemera. Shimwa Mwami, shimirwa Mwuka Wera w'Imana, shimirwa Yesu Kirisito ubuntu duha, shimirwa Mana nzima, mubyeyi mwiza, Papa ndagushimiye, gitare cyanjye himbazwa. Uyu munsi Mwami hari ibyo ndi bucemo, hari imisozi iri imbere yanjye, ariko ndabihamya gutabarwa kwanjye kuva kuri wowe. Untabare Mwami. Imisozi ni ibibazo, ibibazo bitarakemuka, ibibazo ni wowe ndindireho igisubizo. Iyi misozi yari ihagaze imbere yanjye ishinguka ibe ikibaya mu izina rya Yesu, ntambuke. Untabare kuko gutabarwa kwanjye kuva kuri wowe. Untabare Mwami, untabare ngenda, untabare ngaruka. Buri saha y'uyu munsi hajyeho ubutabazi bwawe. Urinde ibirenge byanjye Mwami aho ndi bujye, urinde intambwe zanjye, unkomereze amaboko mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, Yesu Kirisito, Yesu Mukiza wa munyembaraga we, undinde ikibi cyose, undindane n'abanjye n'ibyanjye, urinde ubugingo bwanjye. Haleluya. Undindire mu kazi wamaye, undindire mu mirimo y'amaboko yanjye, undinde mu nzira nyuramo. bucamo, undinde aho ndi buce muri za transport hose. Mwami, uturinde abari bugende n'amamodoka. Ndasenze kugira ngo uturinde buri wese icyo ari bufate agenda, abagenda n'amaguru ubarinde, abirirwa mu rugo ubarinde, abagiye mu kazi ubarinde, mu izina rya Yesu. Uturinde, Mana, muri byose. Twatuye uburinzi ku mazina yacu, amazina yacu arindwe ibyayashyiraho icyasha n'umugayo, byashaka kutwanduza no kudusebya, ubiturinde mu izina rya Yesu. Urinde imibiri yacu, urinde ingingo zacu, urinde mu mwuka wacu. Mwami, urinde ibyo wadusize, impano waduhaye zirindwe mu izina rya Yesu. Uturinde, Mwami, ibyo waduhaye mu isi bifatika birindwe, ibihugu waduhaye kubamo, Mwami, ubiturindiremo, uturindane n'ibyacu n'abacu. Hareruya! Ibihugu tuvukamo ubirinde, Mwami, abacu bariyo ubarinde, utugirire neza, Mwami. Gusenga mu gitondo uturinde, urinde buri muntu wese dutera dusenga mu gitondo, uhaguruka agasenga, uwumva iyi audio, uzakurikira iyi videwo, Mwami wese umurinde. Mwami, twatuye uburinzi mu buzima bwacu, urinde ingo zacu, urinde amazu tubamo, uturindire mu makomine dutuyemo, uturinde, Mwami, uturindire abana iyo bari bujye ku mashuri, wirirwane nabo, tubapfutse mu maraso ya Yesu. Ikintu cy'amaraso ya Yesu kibabeho, ubagendeho, Mwami, ubiyigishirize, ubarinde ababigisha, ubarinde ibyigisho bibi, ubarinde amasomo atava kuri wowe, Mwuka Wera w'Imana, kandi ubabashishe gukurikira. Urinde ubwenge bwabo, urinde ubwonko bwabo, urinde ubugingo bwabo, urinde amazina yabo, urinde imibiri yabo, Mwami. Hareruya, hareruya! Ubarinde amajya n'amaza, urinde abo twubakanye nabo, Mwami, ubarinde bagenda, ubarinde bagaruka, mu izina rya Yesu Kirisito. Urinde imiryango yacu, abo tuvukana, urinde aho twashatse, Mwami, bose ubarinde. Yesu, ubuntu bwo kurindwa nawe butugote, butuzenguruka imbere n'inyuma, butugote iburyo n'ibumoso. Hareruya! Singizwa gitare cyacu, singizwa Mwami w'abami, sihimbazwa, ni wowe Mana, niwubahwe, uriho kandi uzahoraho. Twakiriye uburinzi muri iki gitondo, twakiriye uburinzi ku gicamunsi, twakiriye uburinzi mu mugoroba, twakiriye uburinzi mu ijoro ry'uyu munsi, twakiriye uburinzi kuri buri saha, kuri buri munota, kuri buri segonda. Twakiriye uburinzi bwawe. Abatava ku Mana ubaturinde, abatagomba kuduhamagara, abatagomba kudutelefona ubaturinde, imigambi y'inkozi z'ibibi n'ababi ubiturinde, inama zose zacu ubiturinde, ibyahaguruka ubiturinde, ahubwo twihuje n'ubuntu watuzane, umugisha wawe utwomeho. Hareruya! Nta zuba riri butwice. Ibyashakaga kutwica byose ubiturinde, ibyashakaga kutunyaga ubiturinde, ibyashakaga kudutera ubiturinde, ibyashaka kudusubiza inyuma ubiturinde, ibyashaka kutunaniza ubiturinde, ibyashaka kutwitambika ubiturinde, ibyashakaga kudukurikira ubiturinde bitava ku mwuka w'Imana, ibyashakaga guhagararana natwe ubiturinde, ndetse n'abazima babi ubaturinde. Twakiriye ubu burinzi muri byose. Uwiteka, ugumye udubera igicucu iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma, hasi no hejuru. Turinde abatagomba kutubona ntibakatubone, ibitagomba kutubona ntibikatubone. Hareruya, hareruya! Urakoze, Mwami, gitare cyacu, himbazwa none n'iteka ryose. Amena. Twakira uburinzi. Shalom.